Muri aka kanya noneho twahinduye tugiye kuvuga kuri MTN. Mushobora kwibaza ngo mbese niyo mpamvu twahisemo kuvuga kuri MTN, ariko nk'uko mubizi mu mwaka w'ibihumbi 2020 mu mpera za 2019 mu ntangiriro za 2020 twagize icyorezo cya COVID-19. Twese turakizi cyangwa se twagize indwara ya coronavirus, indwara yageze ku isi yose ndetse no mu Rwanda birumvikana, igakora ibintu umunyarwanda wese cyangwa se n'umuntu utuye ku isi aho yaba ahereye hose atakwifuza kongera kubona mu buzima bwe, aho indwara yaje ikadushyira muri lockdown, ibintu byose bigahagarara, ubuzima bugahagarara, abantu bagapfa, abandi bagategeka kwambara udupfukamunwa, kuko bwari bwo buryo bwari buhari kugira ngo twirinde iyi ndwara, cyane ko iyi ndwara n'indwara yakwirakwiraga ari uko abantu bahuye bagahuza ibiganza. Rero murabizi ko leta y'u Rwanda yatangiye gushishikariza abantu gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga mu guhererekanya amafaranga, dore ko bitari binemewe no kuva mu rugo, kuko twari turi muri guma mu rugo, aho bitari bigishoboka ko ushobora guhura n'umuntu ngo akwishyure muri kashi. Bituma noneho leta y'u Rwanda ishyira imbaraga mu guhererekanya amafaranga, dore ko no kuyahererekanya mu buryo bw'ikoranabuhanga utari ushobora dore bitewe n'uko ayo mafaranga twahabwaga tugiragaho tugakoresha mu buryo bw'ikoranabuhanga, ukayishyura umuntu nawe akakishyura undi, gutyo ntaho muhuriye, nta naho uhuriye n'amafaranga yakorewe. Ibyo rero nibyo bitumye numva ashaka kubakorera ikiganiro kijyanye na MTN, ariko twibanda kuri Momo Pay. Nubwo wenda COVID-19 yarangiye, ariko ntabwo uburyo bwo gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyurana bwigeze buhagarara. Ubwo buryo buracyahari kandi buracyakora. Niyo mpamvu mu kiganiro ngiye kubasobanurira noneho uko ushobora kubona kode yawe ya Momo Pay, kuko nk'ubu haraho umuntu ajya kukwishyura akakubwira ati ese ufite Momo Pay ngo uyimpe, aba ariyo nkwishyuraho, dore ko gushyira amafaranga kuri Momo Pay uguha amafaranga ntacyo bamukata. Rero natekereje noneho kuvuga ngo reka noneho turebe ese Momo Pay umuntu utayifite yayibona ate. Ese ni ngombwa ko abona iyi kode bimusabye kujya ku cyicaro cya MTN? Ese ni ngombwa ko abona iyi kode wenda agiye muri leta, cyangwa se wenda kuri Rwanda Revenue, cyangwa se n'ahandi bashobora kuba bamuha serivisi? Cyangwa birashoboka ko iyi kode ushobora no kuyibona ikitwa iyawe bwite utavuye aho uri? Nibyo tugiye kureba aka kanya guys. Rero mbere yuko wenda dukomeza, reka manze nakira abantu bashyashya, mbabwire ngo murakaza neza mu muryango mugari wa Mixmax TV, kandi mbahaye ikaze cyane, muri abantu b'abagabo. Nimba usanzwe ubana natwe rero uyu mwanya ndagushimira cyane, kuko aho tumaze kugera ni wowe tuhakesha, aho twifuza kugera ni wowe tuhateze. Reka ubundi twigane, tujye duhana utuntu tw'ubwenge. Rero wowe uri mushya hano, kora subscribe, ukande inzogero uyifungure kugira ngo dushize ikiganiro ujye ukibona mu ba mbere, kandi iyi video nubona wayikunze uyihe like, uyisharinge ku nshuti zawe kugira nabo ubumenyi bubagereho, kandi uduhe igitekerezo muri comment cy'icyo wifuza ko twaza kubwiraho mu butaha. Okay guys, reka noneho rero dutangire turebe ngo ibi bintu bikorwa bite. Biroroshye rero, aho wandikira ugiye guhamagara muri phone contact yawe, urajya muno, uraza ufungure muri phone contact. Ntekereza ko nta muntu utahazi, ariko okay, reka mbeka akamenyetse ko nta muntu utunze telefone utakazi, dore naka. Niko urajyamo aho wandikira nimero, uhakande, nyuma yo kuhakanda uhituza wandikemo kode ya MTN Mobile Money nk'uko usanzwe uyizi. Wandika akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 urwego, ubundi uhite wemeza kuri simukadi ya MTN. Bimezeho utegereze USSD loading. Urabona rero ikimara kwemeza haje utuntu dutatu, haje kode ya Momo Pay, kwishyura n'impamvu, noneho gatatu kwiyandikisha nk'umucuruzi. Uraza hano rero uhituza kuri kano ka gatatu kanditseho ngo kwiyandikisha nk'umucuruzi, uraza uhite wandikamo gatatu, ubwo niyo urabuhisemo,
ukande sendi nk'ibisanzwe, nyuma yo gukanda sendi bahita bakubwira gushyiramo umubare w'ibanga wawe wa mobile money. Okay, reka dushyiremo umubare w'ibanga wa mobile money. Ugashyiramo umubare w'ibanga wa mobile money, numara kuwushyiramo wemeze. Numara gushyiramo umubare w'ibanga nta n'ikiba kigoye, urahita wemeza. Numara kwemeza bahita bakuzanira kode yawe. Dore kode yawe nanjye bayimpaye, iyanjye niyi wayibonye, bahita bayiguha direct. Kode yanjye ni 13,5,9,6,6. Iyi ni kode ya MoPay yanjye, ntayo nari mfite ariko ubu tuvugana mpise nyigira. Ubu uwanse wa mobile money yanjye, MoPay yanjye, ashaka kunyohereza amafaranga adashaka kuba mukata, ntashaka kuba mukata, nahita nyimuhereza. Nawe rero ubu buryo bwagufasha. Urabona ko buri munyarwanda wese utunze simukadi ya MTN yemerewe gutunga iyi kode ya mobile money kugira ngo ajye abasha kwishyurana na mugenzi we bitamusabye ko akatwa amafaranga. Ikintu wenda nakubwira hano kuri iyi kode ya MoPay ugomba kumenya nuko iyo ugiye kwishyura amafaranga ntago bagukata. Wowe ugiye kwishyura ntago bagukata, ariko wowe ugiye kwishyurwa amafaranga kuva ku 3,000 hari udufaranga duke cyane bakataho, duke cyane, bagenda bakata udufaranga dukeya, ndetse urumvikana ugiye kuyabikura uyasubiza kuri konti yawe ya mobile money. Ubwo nabyo nzabibereka uko uvana amafaranga kuri MoPay ukashyira kuri mobile money, ubundi warangiza ukayabikura bisanzwe, cyangwa se ukayakoresha no ukayeza undi muntu ufite kode ya MoPay. Guys, rero ntabatindiye, ibyo ngomba kubabwira hano ni ibi. Nagira ngo mbereke uko ushobora kubona kode yawe ya MoPay. Muri video ikurikiraho ndababwira noneho uko ushobora kuza konti yawe ya banke na konti ya mobile money, kuri uzajya ufata amafaranga ukayavana kuri mobile money ntacyo bagukase uyashyira kuri konti yawe, ndetse n'uburyo wavana amafaranga kuri konti uyashyira kuri mobile money nta kintu bagukase. Guys, rero ndabakunda cyane, reka no duhure muri video zikurikiraho naho mukanya.